biriya byo kujya kwinyesebura se ukwigira gute ngo ni ukwinyesebura hari atakoze biranyateteninga ariko mba mbona bitari ibyanjye wenda buriya hari abantu bari gukunda fame cyane sinzi nimba wabibonye ariko abantu ntabwo bafite umwanya wo gutegura barashaka kwita uyu munsi bagafashe ngiye kumva ko hari ikindi kintu cyane nkeneye cyane ku buryo nabyuka nk'inyesebura nk'inyesebura niba no kwinyesebura naba natangiye gutegeka ntukajya uheranwa n'ibihe ahubwo ibihe ujye bihorana koresha imbaraga zawe uyu munsi ejo hazisobanura ubuzima ni burebure ntiwihebe njye nizera ko mugiye nyihumeka sinzigera mpinduka mu myumvire igihe kizasi ibindi bizahita isi yose izamenya ikindimo nawe byakubera. What's up my people, ni Orphe Bayo nk'ibisanzwe ni Irebe TV ukatukora subscribe ukatumanuka hasi ukatuduha ibitekerezo byawe hanyuma ibintu bikagenda neza cyane. Abantu bari mu mahanga namwe turabasuhuza cyane dukunda iyo mutureba tubaye ikaze muri Daily Play yacu nkaba ndi kumwe n'umujane n'umuhanzi Evan Gabiro Gita. Welcome to the show. Ni ibintu by'agaciro cyane. What's up? Good man, umeze ute? Ni poa kabisa papa. Big way. Freshes. Dukumburanye byatari. Sana kabisa. Bitis. Po? Biragenda. Ni sawa cyane ndabamufita neza cyane nakunze. Komba neza ni? Ni nk'ibisanzwe ngomba kwifunga nk'icyamamare n'icyamanase. Iyo ushaka ibintu mwana ugomba gusa nabyo. Okay. Ariko gumwereka muri video wari ufite kantu kaka. Afite noze igituta. Nahise nyikura cyari cya video nago mu buzima busanzwe mbashaka kuba nyine hari n'ubundi buzima umuntu abakora ugomba kuvanga rero ariko mu ishusho mbashaka se nkaho nk'ibyo ndimo neza ako kanya. Okay. Abartiste benshi bashobora kuba bambara amayeri ma bring n'iki we nawe ugiye kwisanisha n'ibi. Kera narabikundaga ariko ngo usigaye numva nshaka kuba ndi kajo ariko nambaye nk'utuntu tumbereye wenda cyangwa se dusa neza. Ariko mbashaka ikindi kintu za bring nanone tuba twambara usibye wenda zirazo muri video cyangwa n'icyo ariko mu buzima busanzwe ntabwo wazambara cyetse abaye yari yayindiri special kabisa ya jori ya tarimwe wavuze ngo wakoresheje buriya biriya nibyo bigaragara neza ibindi mba mbona njyari nko kwibeshyera. Gabiro cyari mu rugo cyangwa uramo njyewe ahubwo mbana n'abarumuna banjye. Gushaka ni ibintu bya buri muntu wese. Njyewe ikintu cya mbere gituma numva nashaka nuko nshaka kubyara. Numva nshaka umwana byatari. Bibaye byiza ahubwo n'ubu byaba kuko nshaka umwana nyine byahita binabahubwa ariko mba numva ntegereje kubona umuntu wa nyawe. Umuntu wa nyawe ni umuntu mbere na mbere ni umuntu duhuza. Ni umuntu duhuza, ni umuntu ugira kwihangana kwinshi, ni umuntu uzi icyo ashaka ukuze. Nicyo kintu ngiye numva rero ubu ngubu mbese navuga ngo kindaje inshinga ubu nzi mu gihe maze urumva maze igihe kinini yaba no muri industry ntabwo ndi n'umwana by the way nekeza ko icyo gihe ngeze sibyo nekeza ko icyo gihe narakuze ubu ntabwo nekeza yuko gushaka ari cyo gihe ngezemo sibyo kandi ni ibintu by'agaciro burya ni ibintu bitanga icyubahiro kandi ni iyindi faze y'ubuzima nanone umuntu aba agomba kwinjiramo akayikora neza nanone ikamuha kaza ni ikintu cy'ingenzi sinzi ngo nabigisobanura cyane ariko nyine ngewe agaciro mbiha cyane nuko wanagiye ku izina ryanjye Gabiro nazasiga umuntu witwa Gabiro kandi akaza avuna wagomba kuza afatira aho narengejeje kuko ngiye izina ryanjye Gabiro none urabizi ko ari naryo nakoresheje byabaye nk'amahitamo
ubwo sinzana ikindi kiganiro nta ariko kibazo byabaye nk'amahitamo yo kuko ndabyibuka nari ndi muri Task Project FM kuko niho ahantu abantu bahise bamenyera ngo ninde nta nubwo nari no kuvuga ngo mpindure izina byari kuba ari ukubara nabi bahise bambaza turashaka ko bakwitira izina so abantu rero bari hariya abenshi bakoraga amazina yabo njye nararebye ubundi banyita Gabiro Gilbert narebye nivuga ngo banyite Gilbert ni ibintu hari ba Gilbert benshi ariko njye nsanga nanone izina ryanjye Gabiro ni izina ridasanzwe tu ndavuga ati reka ihugire izina bari ryo itanshyiraho ndavuga ati muvuge Gabiro byabaye nko kuvuga ngo kwi ko kuno umuntu tukubaza Gabiro tuhite twandika iriye zina nkuko umuntu yaba ari kwandika kuva ko itambitekerezaho cyane itamvuga ati Gabiro so rero naravuze ati mu bintu byose nkora nubwo igihe umuntu aba afite ku isi kiba atari igihe kinini bibaye byiza rero umuntu yazasiga umuntu witwa nka Gabiro nawe azaza avuna icyo nzi cyo naza ari umuhungu we bizaba ari akarusho bizaba ari akarusho cyane kubera yuko ibintu jene zanjye n'ukuntu ngiye nitereye hagomba kuza umuntu tumeze kimwe tu ujya picturing nk'umwana wawe ukuntu azaba ameze mu gihe cyawe kiri imbere yaravutse njyewe ikintu ahubwo ntekereza uko nzamurera ntekereza uko nzamurera kuba ari njye azaba afite ADN yanjye rero ari amaraso amwe byo numva nyine ari ibintu byo bisanzwe byo ni ngombwa ntabwo kaziburira ariko uko nzamurera bitewe n'uko isi yo hano hanze imeze hari ibintu bitarenze nka 5 wenda ntekereza umwana wanjye mbere ikintu cya mbere nzamutinyura urumva nzamutinyura kabisa ariko nzamwigisha yuko mu kubaho mu buzima ari ukwishima man happiness burya niyo ituma umuntu agira positivity niyo umuntu agomba kugira ubuzima bwiza niyo twaba tutari mu bintu biturika agomba kugira ubuzima bumuryoheye agomba gutinyuka agomba kwisobanukirwa hakiri kare ni ikindi cya gatatu kwisobanukirwa hakiri kare ikindi kintu nzamwigisha ikintu bita priorities kugira priority mu buzima kumenya icyo ugomba gufata n'icyo ugomba kureka no kumenya mbese ikibanza n'igikurikira ubwo ngubwo nibyo ikindi kintu ni ukubana nzamwigisha kubana kabisa iyo rero izo ni ibintu mvuze ibintu 5 ngira ngo ni ibintu njyewe iyo nza kubimenya wenda ariko ntaranabimenye bimwe na bimwe ariko iyo mbimenya hakiri kare cyane kuko hari nubwo umuntu akura yishakishiriza bimwe na bimwe ariko nibyo ubu ngubu biyobeye isi naho ubundi isi iyo ubu ngubu kwimeze buri muntu azajya abeshwaho n'akaryo kamurimo mane na personalities n'ubwenge n'iki naho ubundi niyo umuntu wamusigira amafaranga arenze ibintu bikaze at the end of the day adafite personality ishoboye ikomeye yazageraho kabisa kwibura muri societe Gabiro uvuka mu muryango w'abana bangana bikozwe n'abantu bawe ubakangaye jewe mvuka mu muryango w'abana 7 abakobwa 3 nibo bakuru hagahita hakurikira abahungu rero ndi uwa 6 muri bose ubwo ndi umuhungu wakangaye wa 3 nyuma yanjye hari umwana petit frère wanjye ariko ubu ngubu mbana nk'uko nabikubwiye mbana none n'abakuze banjye 2 uburyo nabo tubanamo rero ni experience nyine nayo navuga ngo kuko barakuze bamaze bose kurangiza secondary ubu ngubu bari muri university wa mbere ari muri university undi yarangije no mwaka yagize amahirwe arangiza atari haza covid barategereje mbese ariko yaramaze gutsinda already ahubwo yagombaga kuba yaratangiye kwiga ubu ngubu university ariko nyine tubana nyine kijama tubana kijama dupanga ubu projet n'abana mba mvuga ati ndabifuza muri team yanjye n'abana bafite talents z'abana ubu ngubu zo
cokoza utuntu twa technology ni abana bari mu bintu bya graphic design, ibintu bya videography, creative industry, kuko niyo ubu ngubu igomba gukacinga. So rero ntekereza yuko ndimo ndabuildinga army na izaba iri hari igomba gusapotinga wenda dream, kandi dream bose ngiye dream yanjye yaranagutse, barumva ibaye iby'abantu benshi nibwo wininga big kurusha niyo ndi njyenyine. Ababyeyi baraho bameze neza nabo? Baraho, ariko bo bagiye bari mu masaziro. Mu masaziro ngubu bari bagiye ahantu bita za Muyumbo za Rwamagana. Abasaza rero baba bashaka ahantu hatuje, ibintu bigenda neza nyine. Niyo story y'ubuzima bwanjye kabisa. Mama, umubyeyi wawe mama akimara kumva ko uri umu artiste cyangwa papa wawe n'iki kirakubwiye bwa mbere? Njyewe kera nakundaga gucuranga gitari byatari, ariko njyewe nanone kera barabisapotingaga kuko byatangiye muri church. Byatangiye ari mu rusengero. Mary akunda gusengana n'ubu ngubu nyine. Nanjye buriya personality yanjye harimo kubaha Imana, harimo nanone no kuba nanone ndi crazy. Burya iyo ufite tara, ufite ukuntu mu mutwe yahoraho, uri mu compose ibintu byinshi cyane muri wowe, uri complex muri wowe. Ariko nakunze gusenga kandi ndirimba ncuranga ibyo mu rusengero. Babizi kandi naho twigiraga gucuranga, niho habaga hari na opportunity yo kumenya kuririmba n'iki no gukurikirana dreams wenda ku myaka mike twayoga dufite. So rero njyewe batangiye babisupportinga, ahubwo abo nagiye muri Tusker Project FM nibo babanje kubyumva ngo ese ngo ni ibintu ngo byo inzoga n'iki. Ariko Mary wanjye akaba ari umuntu uri very open byatari. We yarambwiye tugiye no kugenda yaranafasha, arambwira ati peti yangu ujya ahantu hatoroshye, ujye muri competition, ngomba kuguhesha umugisha. Turasenga kabisa. Arambwira ati nimba koko Imana yo yifuza kukunyuza muri situation ngiya kugira ngo ikugire ugomba kuzaba ejo, genda ugiyeyo kandi uzaba uri kumwe nayo, uzahore wumva yuko urumva. So ni ikintu gikomeye. Nagiye numva ndi proud, kandi numva yuko buri yuhamanya n'umubyeyi akenshi nk'umudamu, abadamu burya ababyeyi, abamama yuhamanya nawe akenshi mu buzima niwe muntu buri sinzi navuga ngo niwe muntu ugufatiye iry'iburyo, niko nabivuga. So rero byabaga gutyo, n'abantu bajyaga baza kureba Tusker Project FM mu rugo, atari ko babuze amateleviziyo, ariko bashaka kubona vibe cyane cyane. None nangiye kwegera muri hafi, kuko navuye muri semi final ngiye kugera final, nibwo abantu batangiye kuvuga ati finali turayirebera wenda muri Petit Stade. Saza wanjye ifite isugize, ntabwo ushaka kumujyana. Hari ibintu ntabwo ibyo ngibyo ajya bijyamo, ntabwo ajya bijyamo, nta nubwo banabyumva. Ariko njye nanjye tuba tugomba guhura. Burya ababyeyi b'abagabo uba ugomba nko kuri ino myaka wenda ngezemo, ntabwo ndivuga, ariko iyo utangiye gukura utangiye gufata responsibilities. Kuko njyewe navuye mu rugo kera cyane. Navuye mu rugo mfite nk'imyaka nka 22. So rero nabonaga ntago nzakora music ngo nkore n'akandi kazi kandi sanzwe nkora, ngo njye mbe nkomeze kuba n'umwana mwiza mu rugo, nkomeze kuba ndi wa muntu mu rugo. Hari ibintu byinshi, hari energy ibiri mu rugo yo gushaka ku projectingaho ibyo wowe wifuza ko ukora, kandi bagahora bumva ko ibyo wowe bashaka ko ukora ari byo bikugira wowe, kandi bako expectinga nanone kandi yende ubereka ngo nanjye simaze kugera kuki. So ni ibintu muri education yo mu Rwanda biba bigoye cyane cyane. Abana benshi bakoze ababyeyi baba projecting aho fear uzabimbwa abantu, urabona ibigiyemo utazabimbwa, urabona utagiye kandi njye cyangwa se uzabikirara ibintu nk'ibyo. Ariko njye already at that age
nari mfite ukuntu ushobora kwishyurira rent nkishyura na situ ntabwo nari mfite management cyangwa iki nakoraga akazi ko kumanywa urumva nakorana none n'akazi ko kuririmba nimugoroba kuko nari mfite band ndirimbamo nari mfite band yitwa Neptunes Band nayirimbye muri igitangira Neptunes Band nibo naririmbaga ngiye naririmbanye na Neptunes Band igitangira irindi igera ku rwego cyakoze bakitangira gukora Kigali Jazz Junction nibwo nahise ngenda ariko harandi ma junction menshi twakoze yandi ya kera za Taska Carnival za ama promotion hari show nyinshi cyane twagiye dukora ama junction y'ama promotion ya Bralirwa za Legend Beer ya amatoa yo kuzenguruka igihugu bo urumva hari igihe nafataga decisions munate hari igihe naryamaga beri late hari igihe kandi ngiye noneho nari sanzwe nifitemo no kurundi free ngiye burandi free tuvuga urugero nimba none nagiye muri club go promoting indirimbo yanjye urumva muri club ugomba kuba wirekuye urumva ngewe ntago nakubeshya ngiye nananywa nako urumva ababyeyi bumva yuko rero usipinga ku kantu wakabona utashye wenda uri late ntago basha kumva ngo wagiye gupromoting indirimbo none ko uva mu muryango w'abantu basenga cyangwa ntabwo yabangamiye ntabwo bati wa mwana bo reka Orfe ngewe ntago nakubeshya mwana ngewe ndi ngewe ubikunde n'ubikunde ngewe mba ndi ngewe tu kandi urabizi ushaka ko unabizi mfite n'abavandimwe banjye bo bari very different ariko niyo mpamvu ndi Gabiro man niyo mpamvu ngubwo ati n'umwana wanjye azitwa Gabiro so ni ibintu ugomba kubanza kwimpressinga wowe ukimenya wakwibura ukamenya ngo ariko none abantu mu buzima baba bagutegereje uri on top ibintu byose bimeze neza ntago bajya bumva iyindi haso y'ubuzima nubwo bajya uzajye buryo ngewe na principle yanjye nirinda kubwira abantu muvu zanjye zose kuko ntago mba nifuza ko hari n'umuntu wambwira ngo ngo ntago bizacamo ashaka kuneraka ashaka kumprojectingaho iyo energy ngewe nagenda najya ku ruhande nkahita numva yuko bya bintu bitari byo ngo mfite indirimbo mu mutwe wanjye ngo ngiye kwibanza nyirimbira umuntu ngo ngamubaze ngo ese ngiyo ndirimbo ngo urumva izaba nziza cyangwa itazaba nziza oya nzagera kuri microphone fite ndi 50-50 fite spirit ya 50-50 nashobora kudeliveringa ikintu nkuko ngewe nagitekerezaga so ni ibintu rero ni ibintu bisaba ubukure ni ibintu bisaba kwiyakira buryo uraninga brand iri ku izina ryawe ntago abantu benshi babyumva kandi ibi bintu urabizi igihe abantu twatangiye gukora abantu twari turi gucuma inzira wenda ubone bw'abantu batangiye kubona yuko ibyo bintu birimo gahunda kubera wenda creative industry n'ibi bintu biriho ku isi bya globalization byo guhuza ibintu ushaka kugukunda uri umunyakigali ukajya guperforminga Lagos kera byabigoye ariko kubera internet creative industry ibyo byose platform zose zifasha abantu kugira ngo bakomeze batere imbere ni twebwe twabaga turi OG before IG nyine wowe OG either you are OG or you are not so rero ni ibintu umuntu agenda byose yenda yiga ubuzima nuko bumeze kandi nta final stage umuntu ajya ageraho ngo avuga ngo aha hantu ngo nageze ahantu uvuga ngo so nirinda rero mu buzima ikintu gishobora gutuma ngenda aba focused wenda ngo nkomeze ibintu kuko nahuye nabyo byinshi intege hari igihe kinini namaze ntakora hari igihe kinini nakoze hari igihe ugiye mu biki ubushobozi bwawe bo ni situation z'ubuzima ariko nanone hari nubwo ngewe hari n'ibindi bibazo nahuye nabyo nakubeshye I was going through depression y'ibindi bintu depression nawe nayigezeho igihe gito ariko sinavuga ngo yo kuko already n'izindi n'ibindi bintu byinshi by'ubuzima ariko nanone mu buzima umuntu aba yikeneye kugira ngo asubire inyuma ho gatoya yongera agira hajya ubu ngubu rero iyo depression urayiteye n'iki ubuzima kwisohokamo kwisohokamo
yari witewe n'iki cyari cyabaye iki ni ibintu biri personal. It's very personal. Nta sinzi nimba nabivugira ariko ubitse. Ariko ntabwo tuganira gato. Yeah. It's okay. Nyemereye ntago twabivugaho. Oya na problem fixed. No, look, it was a depression. I was very confused. Nari ndi confused n'ubuzima. Ariko nanone ari move nanone hari failures z'ubuzima ziza. Ukazembe reka mbivuge mu buryo butari detaye. Hari igihe kigera mu buzima bikaba ngombwa ariko ntekereza ko burya bari n'umugambi wo kugira ngo wenda agahuka aveho wongera uhabone neza. Hari igihe uba ufite ibintu biri kucamo byose, ibintu biri kugenda neza, biri ariko wenda hakaza akantu kagupozingaho gatoya kandi kagasaba yuko wirengagiza ibindi bintu byose kakitaho kugira ngo ukunde ukomeze. So rero munyihangane ntabwo ndi buvuge wenda ngo details zose wenda ngiye kuvuga iki sinjya nkunda kwimena inda cyane. Wigeze se gutekereza ko wari ku muziki burundu ukawureka? Oya, ntabwo nigeze ngewe ngira gahunda yo kureka umuziki. Nge narakomeza nkana recording nanakoraga na show. Ariko ntabwo uburyo nifuzaga guproducingamo music yanjye ahubwo nahise ngira plan yo kuvuga ati reka noneho mfate n'igihe nkora indirimbo nyinshi kandi zishoboka zibe zihari. Urumva burya ngiye nubaye ikintu cya timing. Hari igihe umuntu ugukunda wamenyereye back to back hit kuva kuri byakubera byiza amahirwe akahita yumva Carolina kaka dance musonga special remi fasol indirimbo zose akabona koko akumva kandi koko akeneye kumva ahubwo amarubumu n'amaki. Ni igihe kinini izo ndirimbo nazo zasohotse mu gihe kinini ariko nanone zabaga zatwaye umuntu imbaraga zitandukanye n'imbaraga z'umufuka gusa zitandukanye kuko ngewe nsohoye indirimbo habaho promotion, habaho kumenya kugira, habaho kugira kandi ntakubeshye ngiye icyo gihe nari ndimo cyari igihe icyo gihe nari ndimo cyari igihe cyo kuba humble. Cyari humbling time kabisa. Nagomba gucenga gato nkabanza ngasubira inyuma nkabanza nkareba aho njya nkabanza ngashyira ibintu bimwe na bimwe ku murongo nkita ku zindi businesses wenda umuntu aba afite nazo abona ko zigomba kumuraporta byihuse cyane kuruta kuko music yo ni ikintu gisaba guhora ucyubaka gusa nacyo ni cyiza gifungura imiryango myinshi cyane n'ibiki ariko burya impano nahane ijya nafashe umwanya noneho kwandika indirimbo atari bya bindi bya vibe. Ndavuga ati burya uri gutegura projet nini y'indirimbo nyinshi bitandukana no gutegura indirimbo imwe. Hari igihe uvuga ati noneho turi muri sama nkeneye banga nkeneye ururirimbo rwa sama. Hari igihe uri kuvuga ngo noneho tugeze mu kwa kabiri nkeneye akantu kari romantique byatari kakazuke cyangwa se akantu katuma ariko kari kakantu k'ingwatiranye sufata kubera wenda you never know hari opportunities ziri kuri ntuze none na covid itugwamo bibaye ariko nanone nafashe umwanya wo kureflecting mbona ko ibintu bishoboka ariko nanone hari byinshi byahindutse. Hari uburyo nanone nakoraga mu music bitari bisobanutse uburyo bwa distribution. Twadistributinga indirimbo zacu ku Nyarwanda ndimo ndagwa reality nanone byari ibintu bya kera byari byiza kuko ko yari nka Afrifame yari ifite platform reka tubivuge gutyo yari ifite platform twese duhuriraho abantu bakagira byari ibintu byiza byari byira period byo kugira ngo nanone umuziki ugere hariya. Ariko igihe tugezemo ni cya ownership nicyo kongera umuntu none akubaka ariko icyiza gihari nuko umuntu agomba kumenya ko ugomba gufatirana none aho wari ugejeje kuruta uko washita kuko music dukora iba mu manota 7
nta bitangaza, ntabwo nzakinira mu yandi manota arenze ayo, ariko nzagerageza kuzanamo noneho perfection cyangwa se nanone na vibe nanone ijyanye n'uko na generation cyangwa se naho umuntu yifuza kugera. Rero nabibaze gutya, navuze ati none ngiye kugaruka ndeba bose muri rusange, ariko menye ngo nanone hari abantu bakunda umuziki, tuvuga urugero nka Byakubera Byiza, ariko hari n'abantu nanone bakunda umuziki nka special, nk'indirimbo, ubwizo n'indirimbo zanjye wenda abantu bajya bazira kuri YouTube. Ubwo ni indirimbo najyaga n'ubundi ngiye nakunze kugira indirimbo zitandukanye n'amamesaje atandukanye, ari ubuzima, urukundo, ari ikiso. Rero navuga ngo nafashe umwanya wo kwitekerezaho, ntekereza ko ubu ngubu nibwo bigiye kuba big, ahubwo ni better, ntabwo bijya bigabanyuka, burya biriyongera. Urakoze cyane. Mbere ko nkwinjiza mu kindi kika gatoya, Byatubera Byiza Carolina, hari indirimbo ariko urimo Gabiro ya reggae ukuntu nziza cyane, yitwa Amahirwe, niyo navuze. Uraduhamo ka kapera basa amasezerano makumyabiri muri izo ndirimbo. Iyo mbona muri kumwe mudatinya abona, unyibutse ibihe byashize, umwanya umpaye ni muto, usigiye akari ku mutima, sinakongera kubona amahirwe nk'ayo ngo njye nibagirwe, sinakongera kubona amahirwe nk'ayo ngo njye nibagirwe. Iyo ndirimbo nayo kabisa ndibuka yari indirimbo yanjye ya kabiri, niyo singa ya kabiri nasohoye, kabisa nayo yaje ikora akazi. Shout out kuri Nuze kuri Deviranks twayikoranye kabisa, gayi nawe yari devarinze kabisa, byari sawa cyane. Muri video yawe hagaragaramo umuntu bita Biruni amakuru. Biruni ntabwo mperuka amakuru yiwe, ariko sinzi umuntu nigeze kumva tumuganira ejo bundi, ko hari njye nishyizemo ko Biruni atakiba mu Rwanda, ariko Biruni aracyahari, bamaze kubimbwira. Ntabwo nzi status ko bimeze, wenda ngo nakubwira ngo ameze gutya iki, ariko arahari, buriya tuzakurosinga tubonane tu. Bagiye babura benshi. Carolina Carolina nayo yari tunabaga ducika umuhungu wanjye. Kuki urimo kumosa kukizere, ababyeyi barimo kumbaza itariki, ko nakwambitse impeta nk'udupanga ubukwe vuba, reka tubirangize Carolina. Urakoze cyane kwinjiza muri sinema. Wigeze gukina film ariko Gabiro umuntu na Christian Byanjye sitwayikinanye hose, nawe se wari urimo. Iyo Carolina yakinaga cyaragiye yego, ariko rero iriya buriya yari talent yanjye, nimba ndarabibonye byavagamo. Byavagamo ariko byavamo abaye, ariko burya gukina ni ukuba free, ukamenya ni ukuba burya umuhanzi wese yakina filime wenda sinzi, ariko biterwa na role. Ariko burya ibintu bya art iyo kikurimo ubusanga byinshi biba bikurimo, no mu mavideo se ko nabyo bari acting, cyane cyane ko noneho n'amavideo nshaka kujya nkora, bo uzareba indirimbo tugiye gusohora, hari featuring indirimbo, reka nyivugeho wenda abantu bazayishake, kuko ntago nta misi itatu irimo. Turateganya kuyisohora mu misi nk'itatu, abantu bankurikira kuri social media, wenda nzabaretinga vuba ahangaha. Gusa ndashaka kujya nkora amavideo, tuvuge nimba ifite iminota 3, igiye bifite wenda n'undi munota uri extended wa acting, kuko nasanze abantu badukurikirana bashaka kuba entertained mu buryo burenze. So rero nabararikira kuzakurikirana video y'indirimbo tugiye gusohora, bayita Level. Indirimbo ndimo ndi kumwe n'undi muvandimwe bita Isla n'umuvandimwe wanjye twakuranye cyane, dukorana ibintu, ariko twakoze video abantu bazayibona. Ni project navuga ngo uzaziremereye,
kabisa ni nayo nshaka kusohora mbere yuko ndirize izindi project zanjye ndimo ndakora. Abantu bagiye bakurikirana ibikorwa byanjye wenda kuri platform zanjye ni very vibrant kabisa. Kuri Instagram ni Gabiro nyine /gitari umuntu ugiyeho hari fite store iruze kabisa, kandi noneho ndimo ndaventuringa mu tuntu twinshi dutandukanye two kugira ubundi move entertainer kabisa kuruta uko navuga ngo ndi umuhanzi gusa. Ntibyana ubonye nongeye no kwactinga na move. So ndashaka kubuildinga nyine noze brand yanjye kaba nini. Urakoze cyane. Yes, reka tutumwinjiza muri mu nkuru mamo yacu uyu munsi ni Gabiro tukiri kumwe nawe kutubwira usubwo bimenyereye nawe tubwira inkuru yamunejeje yamukoze ku mutima ashobora kwibagirwa niyamubabaje atajya apfa kwibagirwa Gabiro. Inkuru tugeze muri true story. Hari inkuru imaze iminsi wenda imbabaza mpere ku kimbabaje. Nabivuga gutyo, iyo ndirimbo nkubwiye yitwa Revo. Umuvandimwe witwa Isra, reka mbivuge wenda muri no show wenda abantu bazabyibuke. Iyo inkuru yambabaje ya mbere nareka nyivuga ni y'urupfu rwa Digemira. Digemira yari inshuti yanjye cyane. Digemira yapfuye yari maze gukora album yose n'indirimbo niyo ndirimbo yitwa Revo. Ni tribute kuri Digemira. Kubera iki? Digemira yari gukora album y'indirimbo zijya nko kuri 10 zirenga. Ya featuring muzabyumva, ya featuring y'abahanzi benshi cyane kabisa, bakomeye cyane mu gihugu kuko ni umudije birumvikana yabashije guconnectinga n'abantu benshi. So rero nanjye twari dufite gahunda yo kuzakorana indirimbo yashaka kunshyira kuri album ye. Rero twari twarapanze mbese navuga ngo yatabarutse hari plan yuko tugomba kuza nkumva biba binoroshye no kugenda nkavugana na David kuko niwe wari navuga ko ari we producer, executive producer wa album ye. Ni nawe uri kuyikoraho, niwe wari ufite project yose. So yabaga afite beats nyinshi ngomba kugenda wenda nkaririmba. So rero Digemira yaranunguye, yaje mu gihe urupfu rwe rwabaye mu gihe ibintu bikomeye, abantu bose noneho na attention y'abantu ihari. So rero njya gukora indirimbo, uwitwa Isra yaramamagara ati Gabiro ndashaka ko undirimbira mu ndirimbo. Noneho mpageze David ko nabanje kugenda mbere, David ko turaganira, David arambwira ati man tuganira kuri Mira cyane, tuvuga ku by'urupfu rwe nyine, ukuntu byatunguye abantu, ukuntu umuntu wese nyine agomba guhora yiteguye mu buzima. So rero arangiza ahita nyibutse iyo gahunda, aranambwira ati hari na beat yari afite yari iri ready. Ubwo njye nagomba kujya kuri mama y'indirimbo ya Isra, kandi Isra we yataranagera. Hari utudiro yari arimo agomba kunsanga ngiye wenda nakoze. Kagomba gukora indirimbo very different. David ahita nyumvisha noneho album ye yose arangiye ahita nyumvisha na ya beat. Nabaga nziza ariko ni kwa kundi tuba dusubiramo indirimbo vibing wumva indirimbo z'umuntu. Amgatere David ko nubwo umutipe twamubuze kandi ari umuvandimwe agomba kwibagirana. Njyewe igikorwa cyagomba kuba nkuko yagitekereje ngomba kugikora, wenda naho ari sinzi ngo umuntu abareho undi ariko azumve ko hari ikintu nakoze kandi ari nagikoreye kubera we. Ikibazo cyabaye cyaravuze ati nanone ahita ambwira ati ariko nanone nkahise indirimbo yahisamo iyo beat already ako kanya nta n'iminota 5 n'icumi yashize bita ndirimba kuri Revo. None navuga igitekerezo cyajemo nuko Guy yari afite plan yagomba kujya international level. Yari umuntu uzi guconnecting, arabizi yari yaramaze guconnectinga n'aba Sauti Sol. Yari umuntu ugomba kugera kuri Revo yifuzaho kandi yari yamaze kubikorera ku rwego rugaragara kuko ibintu mubwira byose indirimbo zijya nko kuri 10 na zingahe.
zirahari kandi none amakora mega hits gusa. So yarari tayari yo kwita avuga ati ngewe ngiye gufata industry ngira ikintu nkora kuri kaca ibintu bihinduke bimere neza. So rero nahise flowing amo ngewe idea nageze level ibintu byari bigezeho nyine byari international level. So rero n'ibintu narimbyeho wenda abantu bazagenda bayumva muri iyo ndirimbo ariko ni tribute ye iyi ndirimbo ya Mira. Navuga ngo ni tribute kubera ko beat yari ya Mira kandi none nibyo yifuzaga ko ndirimba muri njyewe amarangamutima yanjye niyo nashyize muri iyo ndirimbo. Nubwo yari twahise tuyikorana na Isra tuyikoraho kabisa buri kimwe cyose. Yararangiye already nuko turimo turashaka gupikinga date twashaka kuri dropping in the weekends ariko dusanga bibaye byiza mu gihe abantu baba bari gukora bagira iki bijya kujya ahubwo mu yindi weekend aribwo abantu bamaze kwimenya weekend none kubera na promo no kugenda ahantu hose wenda weekend igera uri kujya muri za shows za entertainment zihagije. So ariko ni nawe nago igihe ni tutateganya kuyisora muri 2 days. So rero tribute izaba ari ya DJ Mira kubera yuko kabisa DJ Mira yadusize ikintu gikomeye cyane ku mutima kandi ntekereza yuko aho hari Imana niho nyine niho aho hari niho Imana yashimye ko bari agakanya ngo n'umuryango we wose ndabifuriza nyine gukomera bageze bahora nyine bamuzirikana nagakeneye ko nagomba kwibagirana. So rero icyo kintu cyambabaje kirantungura kituma numva mbaye humble ngomba guca bugufi nkumva yuko burya igeno ry'Imana na timing y'Imana buri gihe bitandukanye kenshi niyo twebwe twifuza. Usibye ko ubu ufite perezida nyine umunsi wawe ugomba kubyaza umusaruro kandi ukumva yuko burya kuburiho uriho nicyo kintu cya danger ufite. Ibindi bintu byose uba warageze no kubw'igihe ariko ibyo birasigara kenshi ushobora kubisiga ariko umuntu burya igihe cye ntabwo ajya kimenyetso wagenda anytime. Ni ibintu byambabaje ariko bimisomo ngewe ntabwo nikibabara ngo ngende numve ngo ahubwo uhita mfata isomo direct ahita ngira ikintu mpinduraho mu mibereho yanjye ya buri munsi. Urakoze cyane Gabiro. Warumbajije cyanshimishije se? Cyanshimishije se buriya navuga ko ari nk'ikiye kweri. Njye muranishimye kabisa yana mbona niha icyizere yuko ibintu byose bigomba kugenda neza. Haba hari navuga ngo impamvu nyinshi cyane umuntu aba agomba kwishima wangu. Kandi nta kintu cyo kuza ngo kigushimishe cyane uzahore wishimye. Life ihora ari balance. So urakoze cyane Gabiro. Ayo umuntu arebye amafoto yamwe namwe ari ijambo akunda kubona ku t-shirts yamwambara kizarenga abafana. Kizarenga abafana ni ibintu abantu bose banzeho. Ari abantu anyway navuga ngo abantu babifate mu buhe buryo ni bubiri. Hari abantu bashaka kubara ngo kizarenga umufana. Ni nayo mpamvu ngewe iyo nyine niyo spirit yanjye bagomba kumva ko kigomba kumurenga tu numva ko kigomba kumurenga ahantu ariho hose. Bashaka ko nyine ebana kuko byo byonyine abantu bazahora bambona mani bazahora bambona. Wabikuye so bitekereje uti ni kwa kundi ukora nk'akantu cyangwa se umva idea ukagerageza kwishyira mu bikorwa ugakura kuko umuhanzi aba kompoza mani ubuzima bwose bukompoza. Uvuga ati nimba ngiye kujya kubonana na Bayo ngomba kugenda ndi composed. Nimba ngiye gukora video script ngomba kuba imeze gutya ngomba kuba nsa gutya burya nibi nibyo bimbera n'iki. So rero ugomba kwikompoza nyine muri wowe ukavuga ati kabisa yana paka kigomba kurenga umufana. Rero iyo ndi ariko ni nakantu nyine kajarwo nkuko wenda nk'abaskate bavuga ngo wabagahe
cyangwa se wenda undi akavuga ngo wenda nukuri ubu n'iyindi ni safi si nukuri ngo nukuri rero akaba kwimanukira urumva ni ibintu byinshi to buri muntu wese afite kizarenga umufana kandi ibyo nibyo abantu baba bakuze mbere yuko ujya one yarega kenshi burya iyo niyo spirit yawe ugeze nkanga ukahita uhimba ibintu akenshi burya biba bigomba kuba ari ibintu bikurimo rero abantu banjye baba bizi ko kigomba kubarenga kigomba kumurenga ngomba gukora kikamurenga uretse ko mbashaka ko biba ari iby'abantu bose niyo mpamvu natangiye gukora narebye mbona ni message turi powerful umuntu wese ni ikintu noneho umuntu buri muntu wese kuri halo hambwa ati gabiro gutya na gutya bikaranya ambwiye ati kigomba kizarenga umufana mwana ati cyari cyarenze umufana urumva show ahantu hose bamwumva kiba kigomba kumurenga so rero ni ikintu kuko ndashaka kugira ariko nka brand kuko ni brand rero kugira ngo babonye ko ifite logo ifite kimwe ni ibintu ba building around me ariko kugira ngo byongere maximum none na amount ya success nyine kugira ngo abantu bakomeze bakwibonemo mane abantu bakomeze kandi nanone ba vibing nanone nibyo byose ufite kandi abantu burya ntago tuba tugomba kwirimita rero natangiye gukora imyenda ifite ama t-shirt ifite ama hoodie ariko ntabwo natangiye ifite none n'ingofero ya kizarenga umufana ni ikintu noneho nshaka ko umuntu yumva yabikunze afite na groupe nanone y'abantu bari muri kizarenga umufana bameze gutya abantu bari very supportive kabisa abapampe banje bakunda kizarenga umufana none n'ikintu muri media cyamaze guteza akantu nyine koko ako ni akantu ni ibintu umuntu aba agomba gukora nyine kugira ngo umuntu yongere iri branding mu gake y'abantu bongere bagufeeling kandi nanone abantu babone ko uri umuntu uri umuntu w'abantu kwa sure ahubwo nawe nzakuzana t-shirt ntabwo nzabura ikintu ukora nshaka no kugwana ingofero nzareba ikintu kiryoshye byataye cyakubera ingofero zo ndimo ndakora nabonye zi crazy kabisa cyangwa hoodie nuze umupira wo kwambara kizarenga umufana logo se wayibonye yego ni sawa cyane ndiko twinjira gato kuri ngo tuze no kugana ku musozi w'indirimbo ikaze ukomeze n'ubundi kizarenga umufana kigomba kumurenga nawe ariko kwirebe cyatangiye kumurenga serious mba narebye nanjye mbashaka kujya mu bintu bega aho umufana kiba cyamurenze nese ubwo urumva najya mu bintu ngewe biciriritse oya ariko kuki nyankunda kukunda banabanze muri zira gahunda bimeze biti mubiki muri bya bintu byo gutwika aho ushaka kujya gutwikira kumaki kuri no ma platform y'abandi bantu se za YouTube oya nge ndi very selective ndi very selective mpitamo kabisa biriya byo kujya kwinyesebura se ukagera gute ngo ni ukwinyesebura hari atyakoze biranyateteninga ariko mba mbona bitari ibyanjye wenda buriya hari abantu bari gukunda fame cyane sinzi nimba wabibonye ariko abantu ntabwo bafite umwanya wo gutegura barashaka kwita uyu munsi bagafashe umuntu ashaka kubyuka afite aba followers 100,000 by'iki mu bintu bitari na organic hari n'abantu bafite n'abantu n'ibihumbi ni nkuko ari abantu bafite aba followers 300 ariko wareba insight ye cyangwa ukareba uburyo abantu bareactinga ku bintu bye ni fo niyo mpamvu rero ni mu bintu nize navuze ati njye mbanza njye ntegure umurajya abona ibikorwa cyane kuruta ko wajya umbona ndibona wenda umuntu yampuje nande se wenda n'urugero hari umugabo nkunda bamwita ndamukunda ariko njye mvugishwe kakagabo kitwa Samson ndagakunda byataye nyuma ngo Samson ngo niko bamwita ndamukunda byatara arandekura byatara umugabo ari very creative nimba bira bintu yarabivukanye ari yeranja urumva akavuga ijambo akarishyira mirindi akavuga ijambo akarishyira mirindi nayakana we yakariko we mbona we yakana ndamukunda Skaito nari mumenyere kuko Skaito ni umuniga wanje ni umuntu wanje byataye Skaito yagira terime za atari
kandi ntabwo ari ukuvuga ngo biba ari ibintu bya danje ahubwo uburyo aziderivaringamo ahita avuga ati man this guy kabisa ni iki. Ariko rero abantu baba batandukanye. Njyewe ndi umuhanzi mba ngomba kubanza kuzana ibihangano mbere y'ibindi bintu byose. Hari Sky 2 wakoze tanwari yakoze tanwari yakoze umurwa roba nawe agomba gutwika nyine murega yakoze tanwari yakoze tanwari nyine ahe nabare abapapa cyangwa n'abandi bose na bino generation nyine ni generation turimo niyo kugira. Ariko akenshi uba ugomba gustikinga ku byo wowe urimo bose navuga ko bitatu entertaininga biratu entertaininga mu buryo kuko nabonye bino bintu umuntu abireba mu buryo buri personal bireba kuri telefone yawe uri wenyine cyangwa se ukabyereka undi nawe mu buryo izo swing yanjye ntago nabishyiraho nanone comment ya danger ariko njye ntago nifuza kuzibona mu kiganiro ndimo ndavuga ibintu bidatuma music yanjye cyangwa se na brand yanjye iba limite cyangwa abantu bagatangira kubona ko natani. So nzagerageza ngumo kubo ndiwe naho ndi ndahishimiye ariko kwiyongeraho burya itsa success ya ngembara ni progress. Kuba na ejo nari mfite indirimbo 5 10 ejo zikajya gutya, kuba nari mfite abantu bakurikirana ibintu byanjye bakabiyongereye kuko already it has always been byakomeje byabaye byiza. Navuga ngo imyaka yose maze nkora ni success kabisa. Ngiye kumva ko hari ikindi kintu cyane nkeneye cyane ku buryo nabyuka nkinyesebura nkinyesebura niba no kwinyesebura naba natangiye gutegeka. Urakoze cyane Gabiro. Reka ngaruke ku ma video yawe ukunda gukora Gabiro. Muri clip zawe ni kihe kintu ushobora gushira muri clip? Ntashobora nudity ibintu by'urukozasoni cyane simbikunda. Kubera iki? Ariko urukozasoni narwo ruratandukanye. Hari ariko nanone sinjya nkunda kuvuga ibintu ngo bisinabikora ça dépend kandi nanone ibintu y'ibikoza kenshi ari igihe ufite impamvu yo kubikora kuko duhora tubona impamvu nyinshi zo kubaho man. Kandi umuntu abagomba gukora ibi bimuteza imbere man. Ntago ibintu byose bigomba kuba ngo ntago ibintu umuntu ageraho ari uko biba byaraje umuntu akabigera kenshi umuntu aba yarabiharaniye. Kandi hari n'ikintu umuntu akora kubera impamvu runaka atari uko wenda we ari uko nguka ameze. Turi muri monde ya creative, turi aba acteur. Kubera iki se muri Amerika umuntu akina filime ari umupede? Aba ari umupede se mu buzima busanzwe ni role bamuhaye ariko itari nziza cyangwa ariko akeneye iyo role kugira ngo afitinge nanone muri industry. Azatanga 100% by'ibyo wese afite ariko kubera yuko uwo muntu nawe abaho muri societe kandi agomba kumukina akagira. So ariko njyewe bitewe n'umuziki numva ashaka gukora hari icyo hari icyo nshaka kugurisha. Nshaka kugurisha ibintu nanone biri byiyubashyemo gake biri niyo wabona naririmbye wenda ukabona muri clip runaka ndi crazy cyangwa se wenda nirekuye cyangwa se nashyizeho look runaka ni act y'icyo kintu ndimo ndakora. Ni ngomba kujya muri act kabisa. Kandi none ubu ngomba kujya none ndashaka kujya njya mu bintu asa nuko ngomba gusa indirimbo ntago zisa. Nimba nagiye muri dancer ngomba gusa nka dancer. Set yanjye ngomba gusa nka dancer kugira ngo umuntu uzaba ni international level my friend. Je nimba nyashyize kuri YouTube algorithm mbizi ko ishaka kwituruna indirimbo ikagira nomination cyangwa ikagira na hehe. So nimba rero ushaka gukora ikintu kiri international none ntagikoreye abanyarwanda ntabwo bizambuza kugikora. Indirimbo mu cyongereza n'abandirimbiye abantu bo mu Kinigi n'abandirimbiye ariko nanone wenda abantu bo muri Kenya bambonye cyangwa se ngakorana n'indirimbo n'umuntu wo muri Kenya wenda iki natangiye n'ubundi kuri level iri international. Ni iyo soko manye gishaka kurwana nayo nubwo bitaba byoroshye. So rero idafite nanone support y'abantu bakuri inyuma bumva ko bagusupportinze niki. Kandi ikindi kintu turi kurwana nacyo abantu bagomba kubanza kuba
ubwo ndavuga wenda igitekerezo cyanjye abantu bajye bipikingira kuko hari issues nyinshi abantu bagenda bavugaho. Twebwe icyo dushaka gukora ikintu cya mbere ni growth. Ubundi nta kidasanzwe abantu baba barimo baranakora. Ngiye ko mbitekereza abantu bumva indimi zitandukanye kuruta uko bumva mu Kinyarwanda, kandi izindi ndimi ziba ziri na very strong ku bintu wenda abantu biri na sensitive cyane kuruta n'Ikinyarwanda. Ikinyarwanda ururimi rwacu rwo ntavuga se ko ari nuko rukenye, ntabwo ari uko runakennye, ariko nuko ntabwo rukoreshwa wenda rufite za kirazira nyinshi, ndabyemera niko bimeze. Ariko nyine nanone tugomba kumva yuko nimba ngiye gukorana indirimbo, tuvuga urugero nandera na Nicki Minaj cyangwa nande, kugira ngo nkunde muri soko ryande hano ibintu byanjye byaguke, twese turi kuri platform zimwe ntabwo nzinyesebura komutera, ariko nzubaha kaca y'abandi bantu barimo barabikora. Ni nk'uko umuntu yagiye muri Miss World bamubwiye ati wenda urambara bikini, okay, afite uwo warimo ararepresenting, ariko ngiye wenda ndimo ndarepresenting iki business yanjye mbane, I need to grow. Hari ubwo mboniye kaba ni move. Iyo ni ibintu biba biri temporary man kuruta na project yindi runaka ejo nzazana. Ariko wenda ukeneye path iri gufungure ikakugeza ahandi hantu. Nta nubwo noneho ikindi kintu, nta nubwo ibintu by'iki ari ngombwa ngo abantu bose babyibone mu mani. Ese uzabaho mu buzima pleasing abantu bose uzabishobora? Niyo mpamvu rero nahisemo yuko nzajya nkora indirimbo yaba ngabo bayikunde. Suzi ko nzi kuririmba gospel byatari. Mfite nk'indirimbo nk'eshanu nshobora gukubita album ya gospel nk'abanyishyize hariya n'abambonye kikabarenga. Biri seriye subize. Birashoboka cyane no kuri kw'Imana. Nakwitonda music at the end of the day, nubwo abantu bavuga ngo uyu nguyu ngafite amavuta ngafite iki, ariko nta ubibona agwa. Si nkubwiye muri teme nziza y'abarokore n'iki, at the end of the day iyo utaririmbye mu manota neza uba waskwase. Ariko iyo ushobora kugerageza abantu nibikurema akantu mu mutwe wabo. Niyo mpamvu abantu bagomba kufunguka bakavuga ati okay, nanone ni nk'uko ku kintu cya creative content, cya creative industry, content ziri mu Rwanda abantu bashaka kubihuza n'icyo, ariko ugereranyije ni na monde turi kujyamo ya globalization yo guhuza ibintu n'ibindi. Nimba music izaba tool yo kugira ngo tourism mu Rwanda yinjire cyangwa se n'ibiki bindi byinjire, bari gutwikisha ibishego mwana. Ibishego se kandi indirimbo z'ibishego ngo zo ziri gukora akazi. Ikibi nuko abantu bashaka kumva yuko ibishego ari byo bintu byonyine bikora akazi, bakabyumvisha abantu yuko ari byo bintu byonyine bigira. Ariko nimba bagize inspiration ukaririmba ikintu mu buryo bwawe, ariko bitavuze ngo ushake kumvikanisha yuko ibyo ari byo bintu biseringa. Akenshi iyo ushatse nicyo kintu abantu ahubwo bakoraho defo. Reka njye mbikusobanure neza. Suko ibishego abantu kwaza bahise babyumva muri iyo concert yuko ari ibishego, ariko na kera habagaho ibintu nk'ibyo mwana. Habayeho za mpangara muhangare, habayeho zaki, kandi mu ndirimbo ntago abantu bumva ibishego gusa, abantu haba harimo melody, haba harimo ibiki, ahubwo abantu babikora ibyo bintu nibo bafite propaganda, cyangwa se navuga ngo propaganda yo gutuma ibyo bintu biba. Kubera ko abantu bashaka, tujye dusobanura ibintu ko biri, kuko abantu bashaka yuko ibyo bintu aba ari byo, kuko abantu bishyizemo yuko ibyo bintu ari byo biseringa, nibyo abantu bashaka gukora. Kuko n'abantu barashaka kubanza first of all bitewe n'izi platform zihari. Ntabwo ari ukuvuga ngo nibyo abantu bakunze mani, no. Ntabwo indirimbo nziza ari uko ibirimo igishego, no. Ariko n'uwumva wenda nk'umuhanzi runaka ubizi ushoboye, wari ufite ahantu wenda ari muri industry, ari we uridinze
akaba ari we tuvuga urugero ukoze wenda tuvuge urugero igishego akandi kikaba ari cyo wenda gifite hit n'iki kubera ko abantu benshi muri rusange bari gushaka hit bari gushaka kumva ko abantu bashaka gukora aba ntabwo bashaka gukora music kubera ko music ari passion kubera ko umuntu afite indirimbo wenda yanditse ahubwo umuntu arimo arashaka gukora ikintu ngo kanaka akoze ikintu kikaba niki ikindi kintu abantu barimo baravuga ngo ngo man ngo abenshi basohora zino ndirimbo z'igishego ntabwo ari uko avuga ngo indirimbo irarenze oya ntabwo ibirenze trust me genda urebe izo ndirimbo zabo zose nusanga zirenze izo bari basanzwe baririmba urasanga uri no kubeshya kwanza indirimbo yanakuze ikuze igakora ni nayo bari indirimbo iri very significant cyane rero nakubwira ati indirimbo abantu tuvuga abahanzi bakomeye bagiye nk'umuntu wakoze indirimbo y'igishego wenda ari nk'indirimbo ya 10 cyangwa ya kangahe ntabwo ari igishego cyatumye agera aho ari ahubwo ni impano ye creativity ye ahubwo ku ruhande rumwe igishego utagikoze kitaje muri concept nziza wenda aba ari inspiration igaragarira umuntu ashobora no kumva akavuga atari ko ndirimbo ndumva ifite ireme akaba ari bya bintu byo kuvuga ngo twagiye tumugishego ngo nibyo birimo biratwika utangiye gutegeka iyo ni terime yo gutegeka nyine igikapu wari ugifite utangiye kugenza ugitamo gato kubera yuko man music now is very competitive man talent nta muntu abantu bose abakunda bayo nibo bakunda Gabirori nabo bakunda mu gihe Gabirori ashoboye kuzana akarimbo keza kagapromotinga kakagira ibindi bintu biri competitive navuga n'iki se ni no kubasha kugeza ibintu byawe hari wenda uburyo bwa distribution nta hantu wenda ibindi bintu birenze so rero igishego rero hari ibishego byinshi twumvaga hari imigani myinshi y'imigenurano y'ibimi bishego hari ibyo abantu bakera bakoraga ariko iyo kujya public rero ushaka kumvikanisha ikindi kintu ibintu turimba bigomba kuba biri educative biba biri nanone ariko ntabwo hamwe urugero hari nk'abahanzi ntabwo hamwe urugero nka Meddy reka mbivuge gutya niba unje mu mutwe Meddy yari muri Amerika akora indirimbo zimeze zite akora indirimbo zirimo abakobwa bari sexy kabisa n'iki ariko iyo agiye kuririmba ntabwo ashaka kugira n'igishega ariko ntabwo man ntabwo akabya oya hari n'ibiba bikabije man hari n'ibiba bikabije wenda ukumva umuntu arashaka ko abantu bafata iyo ndirimbo bakayireba kuri YouTube bakayikomentingaho cyane yaba ari abatutse yaba abatuka cyane yaba ari abashima cyane we icyo ashaka nuko wenda hitting like 1 million na small period ni nk'umuntu wenda hari ibintu nanone biba biri crazy cyane abantu bagomba kujya baba oya nyine wenda umuntu akamenya ngo nanone nimba ndirimbye iki kintu nta nakiririmbye ariko wenda it's not ntabwo umenye n'uburyo wenda wanabisobanura cyangwa se uvuga ati ariko hari message iri very important kuko gukora indirimbo ni session umuntu afata agafata umwanya munini cyane yumva agira iki so umuntu rero nakumviye indirimbo cyangwa se unayiproducing aba yumvaho punchline ziri aba yumvaho ibintu mbese byose bizingiye ariko nitubipromotinga tukumva yuko ngo it's business ngo nibyo bintu bya mbere bigira turaza kuza kumva imiziki iri work byataye iri work n'umwana uzajya kuza na generation igiye kuza numva nakubwira ngo ize wenda yumva indirimbo zigeze gute personally ngiye ku giti cyanjye mba numva nimba abanyarwanda barakunze nk'indirimbo nka byakubera byiza bakumva ko ariyo akaba nanjye narabikagunazinze ngavuga ati niyo ndirimbo yatari bare nimba hindurira ntago bazatinyuka kwita bambwira kandi reaction niyo umuntu abakeneye man at the end of the day rega n'indirimbo y'iminota 3 kuko iki si detamaninga ubuzima bwawe bwose
igomba kuririmba indirimbo imwe ikama space yo gusohora n'izindi. Nicyo kintu ngewe navuga, ariko propaganda iri inyuma yabyo niyo igize iki, ariko wasanga ibishego twaranabiririmbaga ariko wenda atari bya bishego, ari ka kantu ko kugira ngo umuntu ari nk'uko tuvuga urugero ndirimbye ngo mu ndirimbo, reka mbikubwire, ese ubona wenda untaye ukagenda ubu nararana nande, wenda nkaryama nkasinzira, sibyo? Nabyukira iruhande rwanda. Ibyo ni ibintu by'ibishego. Ni igishego? Ni ibintu bisanzwe, ntabwo ari igishego. Ariko ninjya gufata wenda ikintu runaka nkacyita ikintu runaka, ikintu kiri sensitive nkacyitirira ikindi kintu wenda runaka, ariko nkakumvisha ukuntu nyine ashaka kumvisha ikintu, kuko igishego ikintu igishego wenda navuga wenda igishego, ibintu by'ibishego mu Rwanda abantu bose barimo barata ni ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, sibyo? Tubwizanye ukuri, ni ibintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. None se urukundo kuba umuntu akunze undi bisanzwe wenda kubera ko hari akaririmba mutura n'ikindi amarangamutima gufata, of course wenda banabikora mane, hari n'ibintu abantu basanzwe bakora, ni ibintu bisanzwe. Actually the idea iri inyuma yo gupromoting icyo kintu nibyo bishaka kwica generation ya music, kandi ugasanga ntago music yacu izaba nziza. Kandi my friend, take a look around, urebe no hanze izindi industry zateye imbere, baririmba ubuzima, baririmba energy, bad energy, stay far away. Wizkid suko ahora aririmba ibintu byo kugira gutya na gutya, kandi ujye ureba nanone, urebe nanone wenda ngo ese music yawe izagira impact cyane na cyangwa se unarealizing uvuga, cyangwa se wenda actually njyewe nakwifuza yuko bitazigera byica isura y'umuziki. Warakoze cyane. Turi mu mwaka wa 2020, umwaka buri muntu wese afite expectation yinjira muri uno mwaka no gutararangira, ko twahuye na covid. Wigiyemo iki Gabiro? Njyewe hari ijambo rimwe umuntu yambwiye, ndavuga Gabiro, yambwiye ngo Gabiro umuntu ni nkavuga ko ari nka mentor wanjye, n'umuntu tugana, yambwiye ati Gabiro, if you are to grab something today, grab it, you don't have tomorrow. Urumva? Kandi ngiye kubivuga muri ano magambo kuko niko yabimbwiye. Kandi if you want something, abantu bari aggressive nyine, ibyo reka mbisobanure no mu Kinyarwanda, nimba ari ikintu ugomba gufata uyu munsi gifate, ejo ntabwo arahawe. Icyo ni ikintu kimwe. Ikindi, nimba ushaka ikintu mani, ushaka kugira ikintu ugeraho, ushaka kugikura, even if you have to kiss somebody else's ass man, as long as ugiye kwiyeza icyo kintu man, nimba ushaka ikintu man, inzira zose ugomba guca bugufi, ugomba guca bugufi, ugakoresha inzira zose zo guca bugufi kugira ngo ukunde ugira aho wivana naho wigeza. Guca bugufi no kwihangana nibyo bintu bituma umuntu agera kure. Urumva? So rero ikindi rero ntabwo nzongera kujya mbwira abantu ngo ejo ngo nzabaha iki kintu ngo indirimbo yanjye okay, nakubwira ati mfite gahunda ni ariko icyo gihe nahaho kubibona ko bimeze gutyo na gutyo, kuko nanjye ntago bahumba afite nahanyagasani. Mu gihe Uwiteka kimpaye imbaraga, nzakora ibirenze bya bindi nakoze. Iyo ngiye gukora indirimbo burya ngo indirimbo irenze iyo nakoze, mu buryo bwose bwari ubwa sound, niba ari no gushaka n'umuntu wisumbuyeho, ni uko ngiye nubaka brand yanjye, nta bindi bintu birenze. Yaba ryo kurikira amakuru cyane, wibanda kuyahe? Wibanda rero gukora amakuru? Ngiye nkurikira amakuru yose kabisa, politike, abantu muri rusange nyine, entertainment cyane,
ariko akenshi ndakurikirana cyane kabisa kubera na phone n'iki akenshi ibintu byinshi mu bifite wide mu buto bwawe wari uzi kuzaba iki mu mara gukura usibye se bya bindi by'abana bose bagomba bazaba nk'abapilote wagira iki ariko nanone nakunze umuziki ku myaka mike cyane numvaga nifuza kuzacuranga niyo mpamvu mu zina ryanjye nashyizeho na gitari nari nzi ko ngomba kuba umugitariste wa danje iyo uvuze ijambo Slay King utekereza iki Slay King iryo jambo rero rya Slay rigira inyito nyinshi rigira inyito nyinshi bitewe n'uko abantu babyumva ariko sibyo Slay King abantu bakunda kuvuga ko ni umuntu wenda wambara neza sibyo ikindi kintu bakunda kuvuga ko ari umuntu nyine navuga gute se ari umuntu ujya kugira version ari umuntu nyine navuga gute navuga ngo ni umuntu nanone ukundana n'abakobwa wenda benshi cyangwa se ari nko kuba ari nk'aba bahungu bakina abakobwa cyane cyangwa se wenda baryamana n'abakobwa in terms of business ariko byarenda abantu baba bishakira ubuzima bimwe bisanzwe nyine ari nko kuba sinabisobanura gutya sinavuga nakoresha ijambo kuba nyine uri nka bitch se cyangwa se ariko nyine nabyumva concept cyangwa kubivugamo ariko noneho slaying simbizi tu haba hariho no kuba abantu nyine nanone ari wa muntu ushaka gutwika cyane akaba famous ni ibintu byinshi bigiye biriho niyo ide nabigira turakoze cyane Gabiro uri umusitari uri umuhanzi ukundwa n'abakobwa artiste ukundwa n'abakobwa ibyo bintu byitwaramo gute njyewe ndabitandukanya cyane ibintu byo aho ngeze aha ngaha ntabwo ngishaka ibintu byo gukina muri relationship nagiye ngira aba girlfriend batandukanye ariko tukamara n'igihe njye nkunda ibintu biri real nagiye ngira aba girlfriend abantu bakabimenya ariko atarabo muri industry ntabwo ari showbiz yose yaba yimenye ngo Gabiro akundana na kanaka ariko ku bantu banzi aba babazi ku kantu Gabiro akundana na kanaka biri serious showbiz ntabwo nkunda kubijyanamo cyane cyetse wenda bibaye ariko nabyo ari ibintu bifite gahunda akaba ari nk'umuntu twamwambitse impeta urumva ntabwo byabura akaba ari umuntu ntekereza ko nanabonye n'umuntu none ubwo ntabwo ndi in relationship mbonye n'umuntu bikaba ari ibintu biri real ntabwo natinya kumubwira abantu bakamumenya ariko ntabwo ndi umuntu ushaka playboy kabisa wanda ukiri gukina n'abantu na feelings z'abantu cyangwa se ngo ndyoherwe no kumva ko ndi kurya abana ntabwo ari njye akoze cyane mu bakobwa mwakundanye bose umwe niwe uguhitiremo wakoze ku mutima n'iki kintu yagusigiye cyangwa utazamwibagirwa cyiza yansigiye se yansigiye ibitekerezo nyine yatumye nyine nderayizinga yuko iyo utari kumwe n'umuntu nyine hari icyo ubura kandi iyo wamenyereye ko ukundana n'umuntu igihe kinini abantu bakuziho kandi uzi ko ari wa muntu ukwereka uwo uri we uzi ko utari wenyine burya nabyo kuba uri wenyine ntabwo aba ari ibintu biryoshye ntabwo ubuzima buryoha cyane cyane nkatwe nk'abamizisiyo ugomba kuba ufite life ugomba kuba uri navuga ngo utese ugomba kuba uri happy to uri umuntu ushobora guspreadinga love nyine nimba unaririmbye n'indirimbo y'ukuntu ukaba ufite uri très respect rero ariko njyewe ndi royo nanone abantu twagiye dukundana baba bari n'inshuti zanjye gusa nuko byabaga ari ibintu biri nabaga nzi ko bankundaga wenda akaba ari uko wakunda umuntu mutandukana bikaba ngombwa yuko uwo muntu burya ntabwo inzira zose
gukundana n'umuntu ntabwo bivuze ngo muzarambana abandi ngo muzapfana. Ibyo ni Imana ibigena. Burya uzarebe nk'umuntu muzabana akenshi ni Uwiteka umugena amana. Ariko hari amasomo menshi umuntu akwigisha yo kumenya umuntu wahitamo n'umuntu ugukunda uwo ari we, cyane cyane ko njyewe basigiye kuba narabonaga ko bankundaga cyangwa nanjye nabakundaga. Njye none umuntu nkunda njyewe hari n'umuntu abimbwiye njyewe iyo nagukunze sibyo njyewe nkunda umuntu nkunda mani kugira ngo nzagukunde bitandimo wenda biba bigoye, ariko nanone twamaranye igihe ntabwo byaza mani. Njye nzi kubana, ngerageza kubana n'abantu neza kabisa. Ibindi byose by'ubuzima biba ari temporary. Ibindi byose bindi mu gihe we turi kumwe dushobora guhana umwanya tukuzuzanya ibintu byose, nkaguha umwanya wanjye icyo gihe urumva uba wandutiye abantu bose tu. Kandi nta mpamvu rega yo nta nubwo njye ngira expectations za danje ngo njye nkunda umuntu umeze gutya ngo bimeze nk'irari. Oya njye ndeba personality cyane kuruta ibindi bintu byose. Murakoze cyane Gabiro. Ni iyihe defo wiyiziho? Defo niyiziho ndirekura cyane. Hari igihe nyine sinzi nimba ari na defo ariko nimba ari na karite, ariko sinjya nkunda kwireserva cyane ngo wenda ngo nkunda gusangira n'abantu, ariko wenda hari defo ijya imbaho nkaba nakubitsa nk'ibanga wenda nkakwirekurira, mba numva abantu bose bari friendly, ndi trustworthy cyane, nkunda kumva ko umuntu namugirira icyizere wenda akajya abantu. Rero hari igihe mbifata nka defo nk'iyo umuntu mbona anengushye wenda n'urugero, cyangwa akahita yumva ko ikindi kintu nimba ari na defo sinzi ukuntu nabimenya. Njyewe kabisa abantu mu buzima sinzi nimba wenda yaba ari defo, ariko ntabwo njya nireserva nk'uko mubwiye. Ndasangira cyane, ntabwo sinjya mbika ngo mvuge ngo narunze. Iyo bije mba ngomba gusangira kuko nabanye n'abandi, n'ubu ngubu mbana n'abana mu rugo. Rero ugiye kuvuga ngo Gabiro gusengura amatipe, hari abantu bavuga ngo wenda tuvuge urugero ngo ugomba kwikunda, ugomba kwireba. Njye nkunda gusangira n'abantu, nkunda banumva nimba ari ikintu nagufasha, banumva nanakwima wenda nkaguhana urugero. Hari igihe bijya biba defo rero, igihe bijya biba defo ugasanga okay nagakwiye wenda kureba priority rimwe na rimwe, ariko nyine yo. Urakoze cyane, turi no kubana ku musozo. Cyanyuma Gabiro, icyo kintu cyo kikurakaza vuba kwa tete abantu nkore ikintu kintu urakare bahita buza. Mva ntabwo uko nakubwiye ati ngiye nkunda kubana n'abantu, ariko nkunda kubana n'abantu duhuje. Njyewe iyo mbonye utashobotse man, ngenda umuntu straight ushaka kuza kuvuga ati bayo ibi ni ahantu bizakugeza. Turabana mu nzu ariko ni urugero, ariko my friend iyo mbonye nyine ufite swing zawe niyo twarangizanya mani tugasuzanya n'abagabo tugakomeza, ntabwo wongera kuntinza mu buzima. Kandi njyewe uko niko mbayeho, buriya n'umubyeyi wanjye nawe bitagenze neza nari namubwiye ati buriya ntabwo ibintu biba bigenze neza. Respect yawe yose bihari, ariko nanjye ndi umuntu uzi kwifatira imyanzuro, kandi bimeze gutya na gutya na gutya. Kandi kugira ngo nanjye ngire ahantu nivana n'ahantu nigeza, yaba mu buryo bw'imitekerereze n'iki, nkeneye ko tubijyanamo neza. Ariko nimba zitari kumwe ariko so rero ntago nkunda umuntu ushobora kunshaka kunkubitira mu igonira mu buryo bwari bwo bwose, wenda tu wakumva ko witwa gugura afite gutya. Reka
nkunda kuba free man n'abantu bose dukorana barabizi ntago wakumva ngo ugabiro ninjye umufite gutya oya ngomba nkunda ownership nkunda kumenya ko ibyanjye ari ibyanjye kuko nanjye ari utubazo twinshi umuntu aba yaragiye yikemurira ntago umuntu aba akibaza ngo ese ngo nabigenza gute oya Gabiro gakoze ari mutoya igiye gusetsa uyu munsi Dega se muto ari akantu kajya kagaruka ni akantu gasekeje njyewe kari kweza karasekeje cyane njyewe nkikiri muto ntago nakunda kwambara ikariso biri seriye kandi ntago mubeshya biri seriye ntago nakunda kwambara ikariso na papa akunda kubinkubitira byatari urumva yakunda kubinkubitira papa we niko yarameze we yarazaga yabaga tuzi tu yarazaga akahita gukora nko ku kibuno akahita akoramo akahita yumva ntayo urushyi rwa atari pa rero njye niko narimeze n'ubu ntakubeshya ariko niko umuntu aba yitereye mani niyo mpamvu njya mbona abakobwa batakunda kwambara amakariso njye nkabumva mani ngenda bumva biri seriye ntabwo mubeshya mbayo ntabwo ari bya bintu byarenga kuko ndarwana na story kandi ya nyayo yabaye abantu bamwe barayizi ntabwo nakunda kwambara ikariso nyine n'ubu ngubu niyo ndyamye numva ashaka kwirekura hari igihe haba hashyushye byatari igihe cyumba cyanjye ndagifunga nkabunuza urumva nkigira mu mashuka nkaryama neza nkasinzira rero nkikiri umupete twigaga muri primaire urabizi ko za pipitre zabaga zifite imisumari hari igihe idafashe neza urumva itagize rero hari igihe twambaraga ya myenda ya bayitaga ngo icyarya kaki ariko habaga kaki za shitingi hakaba na kaki zikomeye nabaga afite rero nka uniforme nk'eshatu nafitemo na kaki ya shitingi rero niga yatwikaga byatari kubera izuba ryasambaye noneho sinzi ukuntu ubwo ngubwo nagiye turi mu ishuri turi kwiga nakunda kwicara ku ntebe z'inyuma urumva nakunda kwicara ku ntebe ngeze inyuma ntabwo nakunda kwicara imbere my friend izi bintu byambayeho nazamuye urutoki se ngo ngiye gusubiza ikibazo umusumari wo kugiye utatamurira ya kabutura yanjye gutya kandi ntabwo nari ndi muri garidiyene wenda ngo nari ndi umwana niyo waba uri muri garidiyene reka ntabwo wakwishimira mwana yuko nari ndi nko muri katiremu gutyo cyangwa 5 icyo gihe cyose ntabwo wambaraga ntabwo nayikundaga nawe se nkubeshye ntabwo nayikundaga si uko ntazigeraga nawe nzifite urumva kandi mu rugo twaba turi abana benshi nashobora no kwambara n'iya girlfriend wanjye cyangwa nkambara n'iki ariko ntabwo nayikundaga njyewe nakubiswe cyane kubera kwambara kutambara ariko ubundi icyo kintu ubu ngubu ubu se wagenda ko kuri umutima utambaye boxer ko kujya mu bantu koko yibaze ko urumva ariko madamu wanjye azabyihanganire my friend ntago ibyo ngibyo byo sinzabimenyera kabisa no muri secondaire waje gukomeza se cyangwa wagiye wiyakitangira kugira wajya muri secondaire se utambaye ikariso ntabwo bishoboka wazana shiduka n'abatipe bavuga ngo uriya mutipe ntabwo ajya yambara ikariso urumva none se banza wumve story umusomali byari ibintu byabayeho kandi ntabwo binteye ipfunwe ndabikubwira kuko ni ibintu buri gihe siko njya ndyama ariko kubera yuko n'ubundi kubera ko njya ndyama gutyo hari n'igihe njya ndota ndi mu muhanda wenda ndi kugenda mu muhanda ntayambaye biri seriye ni ibintu nyine biba bikubaho ugomba kuba uwuzi uri kumva ariko ntabwo utagira udukoryo mani nazakubeshya nirayitatamuye nari ndi nka hano nakunda kwicara inyuma mwarimu yakunda kwicara imbere hafi n'ikibaho hari naho na biro iri iyo itatamura byatari ku buryo gahunda zose zagaragaraga mani nta muntu wabibonye n'ijye nyine wabibonye ku kigo cyacu kera cyabaga gifite imiyenzi karikire nahise ngira muri ako kanya reka nyikubwira
arayijya mbara ntabwo ndi bujye gusaba permission yo kujya kudodesha ikabutura ndareba noneho urumva mbona none nta mujama ndi bubibwiye apeti muri primaire subazi cyahita avuga ati bana tisi ibintu bibaye ati cyako banzunyereke narakwitondeye umuryango wabagufunguye gutya ebana ngurebera noneho neza aha hantu urumva wa muyenzi nahise nkubona mani narirutse nafashe umwanya ndirukanka byahataye ibana abantu bagize ngo nasaze kubw'amahirwe nta n'umuntu wabimenye usibye mere wenyine wabimenye ninjiye mu nzu mubwiye ati byakaze ariko umwana wirukanka wajya kureba ngo n'ibiki kandi ubwo urumva yari hagati y'amaguru ntabwo byari ibintu byahatari urumva kuva uwo munsi rero yana mere yarambwiye ati sinyirwa nkubwira ati ntabwo ndi bubwire papa wawe urumva ntabwo ndi bumubwire ikintu ndi bugukorere ni kimwe gusa tugomba kwita ufata bwa bukariso bwawe bwose ufite ubufure ufate abantu ujye no ku isoko ugenda ugure n'ubundi ebana icyo gihe ntabwo nangiye hari nko kuwa gatanu noneho buriya hari umunsi wo kuwa gatanu mani kuwa gatanu nimugoroba abantu bose habaga hari na siporo ntabwo byari kugubiho ibintu byoroshye mani nayo gusiga umugani muri primaire ku buryo nanone umunsi abantu bari kuba bavuga ati kabisa uriya mutipe twabonye ibidudu bye ariko ko bw'amahirwe nta muntu wigeze ubona ibidudu byanjye urumva byatubera byiza kapera imatse tusubira akagura mari izo story ni ukuri ntabwo ari bya bintu abantu baba bashaka ngo nyine batwike n'iki ariko buri muntu wese afite mani afite nyine ikintu cyamushose cyamumaritse mu buzima kuva uwo munsi kugeza n'ubu ngubu mba nambaye ebyiri ni crazy ngo tubaho ubuzima bw'indoto uko bukeye ukumva byaba nuko hari ikikurimo nk'uko nanjye hari ikindimo bigatuma dushakisha nk'abagenda mu mwijima kuko hari icyizere cyo kuzabona umucyo ntukajya uheranwa n'ibihe ahubwo ibihe ujye ubihorana koresha imbaraga zawe uyu munsi ejo hazisobanura ubuzima ni burebure ntiwihebe njye nizera ko mugiye nyihumeka sinzigera mpinduka mu myumvire igihe kizasi ibindi bizahita isi yose izamenya ikindimo nawe byakubera abaye kizarenga umufana ni Gabiro gita ukunze kubana natwe cyarenze umufana yari Gabiro gita twari kumwe ni Orphe Bayo ni Irebe TV ukatumanuka hasi utanga ibitekerezo byawe ukatusimbukira kuri Twitter, Instagram, Facebook ukatubwira uburyo wumvamo ibintu. Alright, so nawe utaha dukunde umutureba.